Yo, what's up, my people? This is Viston, nk'uko mubizi umuhungu mukuru Kanombe Sire turabatamo. Umuhungu bamwita Fabulous King. Ariko none icyangwa agarukanye ndabona afite amahane. Fabulous King, tubize ukuri umaze iminsi ubahe n'iki cyatumye ubura? Bro, ibi bintu birahenda mane, ntago ari brag mane, gusa neza gutya mane. Ubu bivuze ngahita ntekereza kugira ngo mbigireho ngiye kuntu mba navunitse, ngahita numva wakabaye utanabanza kunyibutsa ko nsa neza mane. Nese ko ufite amaganya kandi mane, mbona usa neza bimeze bite? Gusa neza nyine nimwe ngiye mba nashatse kwitandukanya n'abahungu b'i Kigali. Urabona abajene benshi muri iyi minsi bigize amasongi, babaye abanebwe, barashaka gusa neza ariko nyine ntago bashaka kubikorera mu gihe ngiye kugira ngo nse gutya mba nabanje kwikaraga mane. Kandi ubuzi n'ahantu navuye wowe, uribuka ko mba naravuye za Rusizi n'amaguru, uribuka za Uganda hose, uribuka haso yanjye. Ntabwo imyaka mangezemo nari yo gusa nabi, ubu nutuza n'abajene. Reka mbanze nkubwire bro, ndabizi ko uri mu bantu bambika abastari, bakorana n'abastari benshi, ariko ndagira ngo nabambwire ko imihanda ngiye tugiye kwibanamo ngiye nabo none. Imihanda ubabwire ko Fabrice tugiye kwibanamo kubera ko ngiye byarambabaje mane. Cyakoze ugarukanya amahane kabisa. Uturuka yuci. Nakoze ingendo nyinshi ntari bro. Muri uyu mujyi harimo abantu benshi bari bakwiye no kudufasha, uribuka tubasaba n'aka-interview bakakatwima mane ngo turasa nabi. None cyangwa cyaba cyaje ngiye nkagaruka mbasekera. Cyakoze mane nyibukije rwa rugendo wambwiye wakoze, nabonye ikiganiro kuri Maisha TV uri kuvuga ukuntu ngo waparamiye ikamyo ngo kugira uvi Rusizi kugira ngo ugere i Kigali ngo urara ngo mu marigori. Ibyo bintu mane cyakoze biriya bintu byangoze ku mutima. Oya ntago ari brag mane, buriya ni haso ko ngewe urabizi ko navukiye mu karere ka Rusizi hariya, ariko nyine kugira ngo ngere i Kigali byarangoye byatari ko nari nkiri mutoya. Nagize izo nzozi zo kuza i Kigali ubundi nkiri mutoya, mbitekereza ntashobora kwibwira mu rugo kuko n'iwacu ntekereza ko banza nta n'umuntu wari uzi i Kigali. Nibwo rero naje kwiyongoza noneho ndavuga sasa ngomba kujya i Kigali. Mu mugo hari inkoko nyinshi, hari n'andi matungo, ariko ndareba ndavuga ngewe reka ngurisha akantu kavamo agatike nigire i Kigali. Nzi ukuntu nagurisha inkoko yanjye mbabonyemo 3, ndavuga ati reka nigire i Kigali. Kumbe 3 nabonye ntago cyangeze i Kigali. Cyo nakoze rero nahise mvuga ati ngubu ngiye kugenda n'amaguru, ahubwo yangaya nzagira impamba mu nzira mane. Nuko nageze i Kigali ngenze nk'ibyumweru 2, amaguru yarabyimbye. Urumva ngeze i Kigali ndikaranga biranga. I Kigali nta muryango, nta nshuti, nta muntu ubukuzi ko twagiye tuza kera, ntago ari nk'ubu ngubu. Wenda nyine kera byabaga bikaze, ari ukuza umuntu uzi. Kera wazaga uzi ngo nugera i Kigali urahita ubona ibyo kurya, uzi ngo nugera i Kigali ibyo kuryama, wowe ntabwo wabaga witaye ngo uzajya ku Kigali. Wabaga uzi ngo nta mataje gusa, abantu bose bera muri leta mane. Bro, nabaga nzi ko n'ibyo kurya hari ahantu nzajya kubifata, n'amafaranga hari ahantu nzanyafata. Uzi kwisanga i Kigali gutyo naranaje n'amaguru, imyenda nazanye ubwo iyo navuye iwacu ari mbizima, nageze i Kigali n'ubundi yarashaje. Urumva gutangira uwo munsi natangiye haso zitabaho. Kigali ntabwo ndi kavukire rero mane, mba ngomba kuhataka nkasa neza ku buryo nta n'umuntu uzansuzugurira. Ahubwo kimwe nyine kiba kibabaje gituma n'umuntu agaruka yarakaye, nuko nyine hari abo umuntu agerageza kwiyambaza ntibanamufashe. Yaba no mu izo media twikaragaho, ukaba wasaba n'umunyamakuru interview mane akagukatira urasa nabi cyangwa kubera ko abonye nta biciro ufite. Niyo mpamvu rero rimwe na rimwe iyo umuntu amaze gusa neza usanga byazanye nyine n'undi mutima, kubera ko umuntu aba yavunitse bro. Kandi kubaho nta support sinyenye n'abajene benshi muri uyu mujyi bazabikubwira. Kigaragara cyo urasa neza gusa, ariko nubwo uri gusa neza ufite imihari nyine, ufite abantu bakubabaje benshi, ariko hari ikibazo cy'amatsiko ufite nanone. Ko tsigemo n'abajene b'iyi minsi ko mbona hari ukuntu bahindutse, ndi kubona bamwe barimo baragenda bigira udukumi, imiryango bari kuyihombera. Umubyeyi usanga yari barutse umuhungu ariko ugasanga amaze kumubana n'umukobwa. Ibyo bintu urabyumva ute se wowe? Ushobora gusanga nawe cyangwa ariko byagenze sha. None si icyo cyangwa wagikuye mane, tubyize ukuri wowe ni gute waba usa gutya? Mu minsi ishize ko nabonye interview yawe mbona mane usa nabi, byagenze bite mane? Nyuma ya kiriya kiganiro abantu benshi bagiye bagikurikira barabizi, ngiwe nababwiye uko nari mbabaye. Hari n'abaje baranyifashiriza, ntago nakubeshya, ariko buri umuntu ugufasha neza bari umuntu ugufasha no mu bitekerezo. Ngiye rero ntago mane, ntago ndi babaniga b'i Kigali bameze nkaho bazanye nyine za nyashi. Hari abaniga
banze gukora mani wagira ngo bafite nabo nyashi nyine tu bari ahangaha bameze neza babyuka bakigira agasiporo bakarya neza batazi gukora rongeye ndikaranga abana b'abashina urabizi turahiga ngiye gusa neza kwanjye ni ibintu bimba mu maraso mba nakoreye mba navunikiye nawe urabona uko nambaye uri mu bantu kwanza bananyambitse cyangwa babizi ukuntu nawe bagwaye dawa sha bro ni ugukora cyane nta kindi kintu bisaba ni ugukora cyane mani nyine umuntu akareka gusesagura n'utwo yabonye akareka no kumva ko azabona ibyo atavunikiye ko nyine nk'impamvu nk'abajene benshi bari kuba nk'abatinganyi umujene arashaka kuza gusa nkanjye ntago ashobora kwihiringa ntago ashobora gukora nese uzasa na Fabrice nyine niba udashaka gukora jyana akabuno nyine nakundi wese urumva baragenda baragufata n'umuniga akaza akubwira ngo Fab ngo we ngo uratunga imodoka ni wemera ibi nibi ngiye bro ngiye nzi gukora ngiye ndi umwihirinzi ikintu bita umusatsi ariko nawe ngo ku bagore ngo uri mubi cyane ngiye ku bintu bijyanye na fashion barabizi n'ubundi ku mideli urumva fashion ni kuba nshobora kwambika umuntu cyangwa nkamukorera iyo misatsi ye ndetse n'ubwiza bwo ku ruhu ibyo bintu rero byanjye nkora mu buzima busanzwe bwa buri munsi kandi ibyo bintu nabyo ntabwo wakorera abantu ngo babe beza ushinzwe kubagira beza wowe udasa neza niyo mpamvu rero nanjye mba nsa neza kugira ngo n'abo bantu mpereze izo serivisi babe basa neza rero buriya abantu bawe baguhoze hafi abantu bagukurikirana buri munsi ku mbuga zawe Fabulous King ugomba kubabwira iki ku bantu bakubaye hafi abantu bagize gutyo bakaba barakubuze mu gihe gito batazi ngo ugiye he Fab abantu baragukunda mani baragukunda gira ikintu babwira ahubwo kugira ngo nawe bumve ko bagufite wagarutse basi tongeye kubacika ikintu nababwira rero mbere umuntu yakoraga ibintu ku mbuga kubera ko n'ubushobozi bwabaga ari ntabwo n'amahirwe nyine arawe yabonye abantu bakaguha amahirwe gutyo ukagenda ugakoraho ikintu ntibazongere kuguha ayo mahirwe so ikintu nababwira ni uko uyu munsi batazongera kubimbura kubera ko ndi kumwe na Oliviston ibintu byacu byose bazajya babibona kuri Oliviston TV yaba njyewe na Oliviston bazajya batubona turi kumwe cyangwa batubone gutya ariko imbere ya kamera hazajya haba hari Oliviston inyuma ya kamera hari Fabulous King kandi tuzaba turi kumwe buri munsi tubatamo ibintu birenze bijyanye no kwambara neza baraza bige kwambara yaba abahanzi yaba abanyamakuru yaba abashiki bacu yaba barumuna bacu na bakuru bacu njye nababwira ko Oliviston bro afite ibintu byiza nyine birenze muri uyu mujyi reba ukuntu nambaye mani ndakubwira n'abandi bantu benshi yagiye yambika urasanga nta muntu n'umwe wamagaze urimo nari nk'ipeti mbona bitubereye mu buzima usanga ariko biba byarigize magaze byambara ibintu bitabaho ukabona umuniga niba babitira mani niba babikodesha mani baze bige kwambara hari ikintu ngewe ubundi tujya twibaza mani nk'abajene ugasanga nk'umuntu wowe wakuze uri umwihirinzi ukunda ikintu ugasanga icyo kintu wari uzi ko ari n'Imana yawe ugikora neza ariko icyo kintu kubera ubushobozi buke ugasanga kigupfubiyemo ugasanga umuntu wagize amahirwe kuba ari muri uwo mwanya wakabaye urimo nawe agikiniramo ibyo bintu nibyo bintu babaza abantu bari bafite iyo mpano bari bazi ko bavuye mu mashuri bamwe kubera ibyo bintu imiryango yarabanze banga ngo ko babikora mupita byihinga ariko n'ubundi kubera ko nta support bikarangira n'ubundi mupfiriye ubusa akabura byose imiryango ikamwanga nawe ubwo akiburira ikiza akavuga ati wa mugani ne narayobye n'iwacu bari barambwiye icyo kintu uracyumva uti ku bantu babaye mu buzima wakabaye urimo abasani barimo barambara wa mugani nk'ibivumvuri cyangwa ibigori teboro mani ugasanga bambara ibiboro by'ubufumani wabore ukavuga ati se wa mugani ni imirimo y'ibigori bugana wa mujene mani njye ikintu nakubwira hari abantu bamwe usanga bafite impano nyine zatari ariko batajya bagira amahirwe yo kugira ngo babe bagera ku cyangwe nk'iki ngiki cyangwa babe basa neza ariko ikintu kimwe nakubwira abaniga benshi cyangwa urubyiruko muri rusange hari abadasa gutyo bashona noneho hari n'abasa nabi cyangwa babigize magaze nka gutyo bashona urumva so hari igihe umuntu aba afite impano irenze ariko kubera nta support nta muryango mani nyine umuntu akarinda asaza ubona ntacyo yagezeho ubona nta n'icyo yakoze muri sosiyete cyagaragaye ariko wowe wamuha umwanya mwaciringa ukabona umuntu azi ubwenge tuzi abantu benshi rero hano bafite impano zirenze bazi no kwambara bakaberwa bazi no gukora byahatari ariko batajya bagira ikintu nyine bakora akenshi hari ababita banebwe ariko abenshi mani tujye twibuka ko bari abantu hano babuze support n'iy'umuntu n'umwe ni ukuvuga ngo rero abo bantu n'ubundi natwe turi kuri kote yabo ikintu twe turimo turavuga ni nko kuvugira abantu basa nkaho baheze ubuzima nk'ubwo twebwe twari twarahezemo cyangwa n'ubundi turimo
ariko dukeneye kujya ku itaramana dufite natwe kugera ahantu kure cyane kubw'icyo twakoze twatanze. ni ukuvuga ngo ikintu nakubwira kinaduteranya n'abantu bamwe ugasanga usigaye ufite abanzi mani. Abenshi twibwira ko kuba tuvuka mu miryango ifite ubushobozi cyangwa se tuvuka mu miryango y'abantu benshi ngo bakabaye bagufasha, so cyangwa ukibwira ko kuba ufite inshuti ngo zose zakabaye zikwitaho. Bimwe na rimwe rero barenga bamwe bakaba banebwe gutyo kubera ko avuga ati na runaka yakabaye ari kubimfasha na runaka. Bro, nta muntu hari n'umwe wo kugufasha kuri iyi si uretse wowe wenyine ufite gutangira, n'ubundi nk'uko umwana atangira akambakamba bikazarangira ahagaze. Amahirwe ufite kuri iyi si nayo kuba gusa uri muzima uri guhumeka. We ataka ikibuga, icyo wakora cyose wirinde kuvuga ngo barambona, ngo baramvuga, cyangwa ngo bakabaye bamfasha. Kuko ntekereza ko natwe impamvu aka kanya dusa gutya turi aha ngaha, yaba njye na Olivier Stone, ntabwo ari uko byatangiye. Twasaga nabi, twari tumeze nabi, twari tunanutse birenze uko, ariko ngo uko twaje tukemera inzara ikaturya, tugakora icyo kiyede mane, tugatwaza abantu, twigeze tuvuga ngo iwacu cyangwa inshuti. Twashyize imikino yose hasi, twemera gukora, twemera kuzunguza, twakoze akazi kose kabi gashoboka. Manu za majido twaririye haraza TDMR za Nibukije ziriya jido twajyaga mani kizunguza manu, umwenda umwe ari ukugira ngo umuntu abone 500. Kuva icyo gihe rero kugera aka kanya ngaho ku mbuga turi kwirukanka gukina mu mafilime, kujya gukina filime byonyine tudafite nayo kurya, tudafite n'agatike, ariko umuntu akemera akabyuka kare kugira ngo arebe ko ejo hari icyo yazageraho. Nubona rero dusa gutya, wowe uri kutureba cyangwa wowe dukurikiye, ntabwo natwe ari uko byatangiye. Twari tumeze nabi, turi mu buzima burengeje n'aha ngaha, ariko kubera Imana no gukora cyane nyine umuntu birangira yageze icyo ageraho tu. Ikindi turashimira abantu badukurikiranye kuva twatangira ibikorwa byacu, abantu batubaye hafi, ni abafana, ni inshuti, ni abantu nyine b'imbere ku mutima. Ntabwo twabashije kuba twabashimira kubw'icyo gihe twari turi mu bibazo natwe ubwacu bitatworoheye, ariko turabashimira kubw'uyu mwanya dufashe, kubw'umwanya wanyu muduha, mugafata umwanya wo kureba ibintu byacu, mukabireba, mukabisharinga, mukadukurikira. Turabashimira cyane kabisa, muri abantu bakomeye, muri abantu b'agaciro ku buzima bwacu. N'ubundi turi kumwe natwe, turi kumwe namwe, dufite gahunda yo gukomeza. N'ubundi hari filime tugiye gutangira cyashya, hari za zindi n'ubundi twari twarakinyeho bita Amagorwa, hari iyo bita Uyu Sinjye Uyu Ninjye, iyo ni Ishyangwe n'ubundi. Izo ni filime n'ubundi tugomba kugarura, kandi n'ibintu nyine birenze tubafitiye bro. Abantu kabisa badukunda, nababwira ko bahere muri iki kiganiro batwandikira, batubwire uko badukunda, batubwire ko bahari, batwibutse ko turi kumwe, nimwe muryango dufite, nimwe inshuti. Ibitekerezo byanyu birakenewe, mujye mwandika muri comment mutubwire ngo dukore gutya, tubane gutya. Ibitekerezo byanyu birakenewe. WhatsApp nk'uko mubizi, umuhungu mukuru Olivier Stone ntabwo nabagirisha zamani, nakagaruka. Ubundi twebwe n'urukundo twe namwe ku mutima.